28 Mata 2023 turi ku rukiko rukuru aho twaje kumva iburanisha rigiye gusubukurwa ku rubanza rwa Ishimwe Dieudonné alias Prince Kid. Ni nyuma yuko uyu Prince Kid yari yaburanye ariko urubanza rwe rukaza kuba rusubikwa rugashyirwa ku itariki 28 Mata ari nabwo rwagenwe ko ari bwo ruzaba rusubukurwa. Ngira ngo bimwe mu byateye isubika rya runo rubanza nuko Ishimwe Dieudonné mwiburanisha haraho bageze bagera ku ngingo ivuga ukabati ko kwa Ishimwe Dieudonné kimwe mu bimenyetso akariza hope cyangwa se wahawe code ya VKF kugira ngo azagaragaze by'ukuri ibyako kabati, dore ko ako kabati kateje impagarara bituma inteko y'abacamanza yanzura ko iri buranisha ryaba risubitswe rikazongera gusubukurwa nyuma yuko habaye isuzumwa kuri iyo ngingo. Iyo ngingo ni ingingo nshyashya yaje itari yari yarigeze igaragara mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge, yari yarigeze igaragara mu iburanisha mu mizini, yari yigeze igaragara n'ahantu namwe na hamwe, ariko ubushinjacyaha nabwo bugenda bugaragaza ingingo zabwo zigenda zibufasha kuba bwaburana. So rero Ishimwe Dieudonné nkuko muri kubibona agiye kuburana ubu nonaha, ntago twababwira byinshi, tugiye gukurikirana iburanisha turebe uko biza kuba byifashe. Tubibutse ko Ishimwe Dieudonné yajuririwe n'ubushinjacyaha kuwa 31 ushyira itariki ya mbere y'ukwa mbere 2023. Benshi bakavuga bati se ubushinjacyaha bwatambitsemo ubunani bw'ubujurire. Ngira ngo mu biganiro bitandukanye twagiye tugira hano kuri JALAS Official TV twagiye tubigarukaho. So rero nyuma yuko ubushinjacyaha bujuriye Ishimwe Dieudonné mu bihe bitandukanye, hari iminsi yari yagiye igenwa yo kuburanishwa ariko biza kurangira ataburanishijwe. Byaje kurangira rero aburanishijwe n'uru rukiko rukuru ku bujurire bw'ubushinjacyaha, biza kugera ubwo bagera kuri iyo ngingo, ari nayo yatumye isubikwa ry'urubanza ribaho. So tubibutse ko uru rubanza rurimo amakode agiye atandukanye. Amakode ni urubanza rukoreshwamo amakode kubera ko ari uburyo bwo guprotectinga aba bakobwa bivugwa ko ari aba victime. Mbibutse gatoya cyane ku bimwe mu byo twabibutsa kuri uru rubanza. Ni urubanza rurangwamo kode kubera ko abakobwa cyangwa se aba victime bavugwa muri runo rubanza ariko urukiko rwabyanzuye. Harimo abatangabuhamya batandukanye, harimo nk'uwitwa TTF, ngira ngo uyu nguyu ni wavuze ko yahagarikiwe imishahara na Rwanda Inspiration Backup nyuma yuko ngo atabyumvishe kimwe na Prince Kid, akabivuga nk'umutangabuhamya. Hari VKF ndetse na VMF, abangaba nabo bagaragara nk'aba victime. Uretse rero izi kode zigaragaramo nka victime, tubibutse ko bimwe mu bindi bintu byaranze iburanisha, Kid ubwe yavuze ko kuba VKF yaremeye ko bakurana imibonano mu gihe cy'umwaka bigaragaza ko yabikoze abishaka. Harimo VBF, uyu akaba ari umutangabuhamya wagaragaje ko Kid yagiye yitwaza ububasha. Harimo VMF wagarutsweho cyane, n'uyu nguyu uvuga ko yemeye gukorana imibonano mpuzabitsina na Prince Kid ariko nta bushake bwuzuye ngo yabigezemo, ndetse akavuga ko ngo yafatiranwe mu gihe cyari muri guma mu rugo. Ibyo byose nibyo turi kubibutsa mu byaranze iburanisha ariko mu bihe bitandukanye twagiye tubivugaho. Ubushinjacyaha bugaragaza ko butemera umwanzuro w'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ku bijyanye no kuba uyu VMF yarakoreshejwe imibonano mpuzabitsina ku bushake. Bukavuga ko Kid ngo yafatiriye irangamuntu y'uyu mukobwa. Ubushinjacyaha kandi buvuga ko ngo bwashingiye ku mvugo za TKF ndetse na VDF ndetse na TPK. Abangaba nabo bakaba ari abatangabuhamya. Ngira ngo rero harimo witwa VBF nawe ugaragaramo nk'umuntu ufite icyaha kindi cy'umwihariko aricyo Kid yashinjwe kijyanye no guhoza umuntu ku nkeke, aricyo cyajemo happiness nk'uko mubizi. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko amajwi
bwatanze amajwi yarigaragaye yarikodinzwe bugaragaza ko ari intege nke ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge kuba rutarasuzumye iby'aya majwi ndetse muribuka ko mwiburanisha ubushinjacyaha bwavuze ko bubona ku rukiko rwasinziriye. So rero muri uru rubanza twumvisemo uwitwa TJK uyu nguyu twaje kubona ari Miss Mutesi Jolly, uyu nguyu ugenda ugarukwaho cyane muri runo rubanza rwose wabaye munini cyane kuri iyi kese. So ibindi tugiye gukurikirana uko bigiye kugenda nyuma y'uko akabati kabaye kese. Ese akabati byagenze gute? Ibintu byo tugiye gukurikirana uyu munsi turabagezaho uko biraza kuba byifashe iburanisha rirangiye. Reka tuvuge tuti uko muri kubona Ishimwe Dieudonné muri costume Prince Kid agenda avuga ati nditeguye, reka tuhizere ko nyine n'ubutabera nabwo uzakora akazi kabwo. Ubushinjacyaha bufite impamvu ndetse n'umuburanyi bafite ibimuburanira cyangwa se ibimurengera. Reka turebe icyo urukiko rukuru ruzanzura kuri ubu bujurire.